Jewe ibyago nabitangiye kubibona muri 90. Dore ko nari nibwo nari maze gushyingirwa. Nshingiwe ku itariki ya mbere z'ukwa 9 muri 90. Nyuma yaho rero ndumva ari mu kwezi kwa 10 nibwo narigishaga baratubwira ngo Rwigema ngo yapfuye. Dore twize indirimbo twayize mu mugoroba umwe bucya tuyijyana kudefira no kuririmba duhamba twaramuhambye mitumba turahamba icyo gihe nakoreraga mu cyari komine Kigembe niho na nigishaga n'umugabo dukora nayo nawe ari umwarimu ariko twebwe twareba ibyo bintu tukabona ntibisanzwe guhamba umuntu nuko ariko ntaho twavugiraga nyine waturimbireho gato yakuriye ndirimbo akanimfu yo muri 90 yo guhamba Rwigema eh baravugaga ngo ngabo z'u Rwanda mukomere inyisi nshuro nibindi nk'ibyo nta buhungiro bwari buhari urumva hari hakurya hari depute ba Nyangiriki hari Kanyabashi burugumestre hirya hari burugumestre Ruremesha aha hari umukonseye umva wari uteye ubwoba bitaga Buyenge aha mukadahokwa habaga abasirikare aha kurya hitumba ntiwari kuhajya hari gendarmerie hariya hari eso ngo n'abasirikare hariya hari kangoma ni ukuvuga ngo abantu hano bagumyemo hagati bakubiwe hano nabaje rero baturutse hariya muri Nyaruguru bazino baguye ahangaha wakoze watangira utwibwira hanyuma ukatwinjiza kubakana bwa jenoside bitewe n'aho warokokeye umusozi wari uriho mu karere ka Huye murenge wa Tumba ku musozi wa Mpare nibyo reka tuganire nawe rero utangire utwibwira utubwire uko byarimeze muri jenoside ugere naho wasatiriye ugahobera ubuzima kurokoka inkotanyi zikurokora urakoze murakoze nitwa Nyiramuruta Seraphine wakomerezaho ukatubwira wenda niyo wahera ku itariki esheshatu Byimana yapfuye cyangwa se muri 90 inkotanyi zitera hano kwica Abatutsi gutotezwa byarimeze bite tugere none urokotse jyewe ibyago nabitangiye kubibona muri 90 dore ko nibwo nari maze gushyingirwa nshingiwe ku itariki ya mbere z'ukwa 9 muri 90 nyuma yaho rero ndumva ari mu kwezi kwa 10 nibwo narigishaga baratubwira ngo Rwigema ngo yapfuye dore twize indirimbo twayize mu mugoroba umwe bucya tuyijyana kudefira no kuririmba duhamba twaramuhambye mitumba turahamba icyo gihe nakoreraga mu cyari komine Kigembe niho na nigishaga n'umugabo dukora nayo nawe ari umwarimu ariko twebwe twareba ibyo bintu tukabona ntibisanzwe guhamba umuntu nuko ariko ntaho twavugiraga nyine cyane ko aho twari turi bwari ubwoba gusa nta yandi mazina twari Inyenzi twari umugabo wanjye baravuga ngo ni cya Gitutsi cy'Ibutare niko bamwitaga kandi afite amazina bayazi mbese ntabwo twari tumerewe neza twe nubwo twagiye gushyingura Rwigema ariko mu by'ukuri ntabwo byari bidushimishije kari akababaro twaratashyire n'uwo mubabaro turagenda turaryama abandi baranywa bamererwa neza ibintu rero birakomeza nyuma yaho ndibuka hari umusaza wavaga indi imwe na sogokuru yari yarahunze muri 60 ajya Burundi yari yaje rero yaje kudusura akaba yari afite umuhungu wari umwarimu nawe ubwo yari data wacu araza rero
aje gusura abana be nkaho bakwishimye ubwo abo bari baturanye barimo n'abarimo ba inspecteur bahise baza bati inyenzi yaje kwa nyiri inkindi uwo musaza bahise bamufunga bamufungana na data wacu nyiri inkindi barabafunga bamaze kumufungura bahise bamwohereza ariko hari hatanzwe amafaranga menshi bamufungiye hani butare umva umusaza yagiye atanadusezeye acika asubira i Burundi nyiri inkindi bakomeza kumutoteza bakomeza kumutoteza ubwo byose tubireba dore rero ngo bigere muri 94 muri 94 ubwo ku itariki esheshatu mbere yaho mbere hafi aho ngaho tukabona imodoka ziragenda tukabona abazungu baragenda ariko ntitubonemwe abanyarwanda bagenda tukabonamo abazungu n'imbwa zabo imodoka zuzuye abo bantu gusa ariko ntabandi bagenda urumva twa duteye ku muhanda ugana ku Kanyaru ho uhita wamba kujya i Burundi hari ku birometero ndumva ari 11 uvuye ku Kanyaru tukabona abantu baragenda baragenda se mu Rwanda haracyasigaye abantu muri Kigali hari abantu bahasigaye ubwo tubyibaza ukibaza ukabura uwabaza ukabura uguha makuru biratuyobera hanyuma rero bavuze noneho ngo Habyarimana yapfuye umva twatangiye kumererwa nabi cyane cyane aho dutuye hari ibintu ngo bitaye moderi n'abajideri bari urubyiruko rwabo baradutoteza bakajya baza umugabo bakamutwara bakarara bamugendana ngo nibyitso nuko ubwo bigeze kuri 15 abantu bari baratangiye kuza baturutse muri Nyaruguru abantu twabona baraje bakomeretse ababo batemye mu mutwe noneho yewe nkababwira ngo nibacimuhira ubwo bakaza ubwo nkashyushya amazi nkabakanda tukabaha agakoma bakagenda bari bajya ahantu ihigiro hari paruwasi noneho hakaba hari umupadiri wavukaga muri Nyaruguru witwaga Firmin Butera nawe baramwishe bagendaga ngo ariwe basanze ariwe bahungiyeho tukabona baragenda batese bati mwebwe ko mutazo ngo tugende tutese turajyahe bakagenda bigeze rero kuri 15 tubona ibintu bimeze nabi ubwo burumestre waho witwaga Karikeze Symphoriane aba yatangiye kubuza abo bantu ngo bo kujya Nyaruteja ngo nibagaruke nibasubire iwabo tubibonye tubona ibintu birakomeye nibwo umugabo ambwiye ubwo twari twarashatse ukuntu twajya i Burundi biranga twari dufite abantu b'inshuti b'abaduhaniye bakomokaga ku Gisenyi bari inshuti ze yari yaranabagabiye yari yaragiye kubasaba inshuro nyinshi ngo batwambutse baratubwira ngo ntibikunda ngo piye nguri inshuti ngo ariko ngo ntabwo bikunda rwose ko wakwambuka ngo byari byaranze noneho bigeze Rukenze aravuga atuzi ibyo ari uzi uko tugiye kubigenza tugende Butare ni wabo nyine niho hari wabo hano Impari ati tugende byari byo byose mu mujyi ntabwo ari kimwe no mu cyaro ubwo Rukenze tutarasohoka mu nzu uwo Symphoriane burumestre ariho asubiza abantu mu ngo ariho bashaka guhunga baca za Nyaruteja ngo baciye mu mazi bagende umuntu twari duturanye yari umugome yarasanzwe ari umugome cyane yaraje ahita avuga ngo Pierre we ngo mwarangiriye neza mwarangaburiye ngo sinshaka yuko mugwa hangaha ngo nimugende tutese turajya he ngo nimugende mwajya Butare mwajya hehe ariko nimuva hangaha ngo nta masaha abiri mushigaje mukiriho ubwo twahise tumuhereza imfunguzo z'inzu twakodeshaga tumuha ibintu byose byo mu nzu tuzabimenye turagenda nari mfite abana ubwo batatu n'umukobwa wamfashaga kubarera ubwo twikorera utuntu dukeya tubashije turikorera umugabo asigara aho ngaho ngo ajijisha ngo batabona dushoreranye bakadukurikira turaza ariko tugeze mu nzira muri kaburimbo tuvuye mu rugo hararara dusanga ibitero dusanga abantu twari duturanye bafite amacumu mbese birabyivu bameze nabi ngo mugiye hehe ngiye hari hakurya ubwo hakurya aho hari iwacu twari tuvuye nka hariya nkaha tugiye twerekeza nka hariya iwacu hari aho bitaga Imuramo nuko ubu ni mu murenge wa Ngera nuko ngo gahango ni mugende turagenda tuba twikubisa ahantu hahoze komine kera
ya komine ya Kigembe aho yahoze nuko ubwo by'Imana tuhita tuhahurira n'imodoka y'umuntu ngo wari umucamanza i Nyanza urukiko rw'Inyanza none harambaza ati se yatugiye hehe ntiye ntore turagi butari atuse murahagera tinyine nta turateze ati ntimuje muri imodoka tugiyemo ati none se Pierre ari hehe ntasigaye inyuma ati rero ntabwo murindira turagenda aratuzanye none aho tugeze hariya hirya aho bita kuri Mukura tuhageze arambwira ati ariko ufite ibyangombwa ntimfite irangamuntu ariko ntiri kure twagiraga rero nakandi gakarite kari kameze nk'irangamuntu imwe bazingaga gutya kara agapapuro k'inzira ntimfite n'urupapuro rw'inzira ati ntabwo nkugeza ku mukoni sinaha kugeza mbona nta makuru menshi ashaka kuma ati mwebwe ndabasiga ahangaha twese dufata uyu musozi hitwa Imusange hariya turaterera n'abo bana ubwo turaje tunyuze hano tugeze kwa data bukwe hano mu isantere turageze bati se muraje tuturaje ariko Pierre arasigaye ataracyari muzima ntari muzima ntiburiya nawe araza arambwiye ko nawe ashaka ukuntu ari buze turaye aho ngaho ubwo hari kuri tariki 15 Pierre yaje bukeye tariki 16 mu gitondo araza avuga ati byose ize hariya biragatsindwa kuko twahavuye ho inzu zatangiye gushya ahantu muri Nyakizo zatangiye gushya nuko twaraje rero tugeze hano dusanga birakonje abantu barabuze icyo bafata ubwo baramukazi banjye babaga i Kigali bababaje n'umugabo wacu wari mukuru wari imfura aba nawe yaje mbese twese tuba famiye twese twakoraniye aho ngaho umusaza ubona yabuze uko abigenza n'umukecuru ariko nyine tugumaho noneho barari bakajya barari rondo bakabarazi rondo irondo bakarirara bukacya bakirirwa baryamye ubwo ni kuri 16 17 tuba turahari 18 twaje ari kuri hari kwa gatanu bigeze kuwa gatatu ndumva hari kuri 20 bica umuntu witwaga Kabatesi hano hafi ya Kadahokwa yarahakoraga akaba yarahacumbitse baramwica bamwicana n'umusirikari ngo umusirikari ngo yari yahagiye barabica baraza bati bati umusirikari wacu bati yapfuye bati kubera inkotanyi bati rero ntimukibayeho ariko n'umuri byari byarangiye ariko databuka katubwira ati nimuguma hangaha ati mutuze ati na kera muri 60 ati ntabwo hano higeze haterwa ati twabibonye bisubira hirya hariya muri hakurya hangaha ati nimuhumure akaduhumuriza kobera ko yabaga yavuganye nabantu bino bari inshuti harimo umudepite warutuye hano hakurya witwaga Zakaria Banyangiriki ubwo yari inshuti ye harimo burugumestre wa komine Ngoma nitwa Kanyabashi Yozefu yari inshuti ye harimo Ruremesha yari burugumestre wa komine Huye ubu hano hari muri Huye ubwo akumva nyine ku izo nshuti zose ziba zaramubwiye iyo biba bimeze nabi ati n'ubu ngubu twari kumwe batubwiye ngo ni amahoro gusa dufatanye twirinde tugumye aho ngaho habura n'uwagira igitekerezo basi cyo kuvamo ngo agende nuko ubwo uwo Kabatesi amaze gupfa kuri uwo wa gatatu nibwo depite Banyangiriki yari hariya mu isantere nibwo ababwiye abantu bari aho ngaho hari n'agasoko arabwiye ngo ariko ngo ubundi ngo mwari muzi ngo umwanzi turwana nawe bati ninde ati n'umututsi uwo ari we wese yaba umwana yaba umugore yaba ikimuga yaba iki niwe mwanzi turwana nawe ubwo umugabo wanjye yarahari n'uwo mukuru we yarahari n'abandi bose muri ya santere bose bahari ubwo bose batangiye kunyerera batangira kwivanamo baranyerera baragenda kuri uwo munsi wa gatatu jyewe sinarayeho mu rugo nibwo umugabo yambwiye atariko ati ndabona tudakwiye twese kuguma ahangaha mbese ntiturajya hehe
ahita abonana n'umugabo wari utuye hano haruguru witwaga Pascal yari inshuti ye cyane baranganaga noneho Pascal ngiye kumuramutsa ndumva nari ndompaho tunyanya ho mu kabuga ngiye kumuramutsa Pascal ati yewe atuze mu rugo atuze mu rugo ese yende ndaza mu rugo ndi kumwe n'abana ati unyamaruzi ati ntacyo bitwaye ati ndanabibwira na Pierre nuko arabimubwira ndagira ndi muhira ndabivuga ntingiye kurara kwa Pascal ubwo mukagoroba rero umugore wa Pascal yaraje ntwaza utuntu ntwaza gakapo nari mfite tugiwe turaharara kuwa kane mu gitondo nibwo umugabo yahaje Pierre nyine yarahaje aje kutureba uko twaramutse aratubwira ati twaraye nabi twaraye mu bishanga ipfiriya ati ntumva hangaha ati ntumva hangaha ubwo ndahaguma nawe aragenda duherukana rero ubwo ngubwo bigeze nimugoroba uwo mugabo wari warayancumbikiye n'abana nibwo ambwiye ati yewe ati wanyu bahasahuye ati bahasahuye ati za nka zose bazitwaye urugo bashenye ibintu byo mu rugo byose batwaye none se ntibabishe ati bababuze ati ariko ati nyokuru nyine nyirakuru w'umugabo wanjye umukecuru mukuru yari mukuru cyane yarafite imyaka muri za 90 na ati niwe bishe ntibamwishe ati bamwishe ati bishe nabandi bantu hari hakurya ati hari akunganza gihendo ati abantu bahagiye ati babishe pe ati bimeze nabi nako ni ukuvuga ngo muri uwo mugoroba wo kuwa kane kuri 2021 niho ino byabaye sinzi ukuntu nabivuga abantu barishwe bakajya babarasa bahagaze hariya kuri kiriya kigega ubona cy'amazi barasa hirya ku kigega nganza gihendo ureba irunga ubwo ibyo ndabimenya ndaraho ngaho bwarakeye kuwa gatanu kuri 2022 igihe tukibyuka ubwo hahise hinjira umuntu mu nzu arinjira yinjira avuga ngo umugore wa Pierre ngo ntari hano ngo n'abana be nahise mvuga ngo ndahari ubwo ndasohoka rero banjyanye bajya kunyica uwo muntu arantwara n'abana banshoye hariya hepfo muri Kamugenge ariko mpageze nsaba ngo ngiye kwicirwa ngo ku ishusho ya Bikira Maria ireba ahantu utari mu cyamu urebe utare arandika ariko sinabashije kuhagera kubera abantu bari bahari kubera ibintu byari muri iriya centre ubwo hariya nagarutse ahubwo muri kariya Kabuga ngarutse rero nahahuriye n'ibibi ibibi ntarabona mbona umugabo igitero kiramuzanye mbona mama we baramuzanye mbona baramwishe mbona uwo mukuru we baramuzanye baramwishe mbona abaturanyi bose barahabiciye umva umuntu bamukubitaga rimwe gusa akaba arapfuye kuri uwo munsi nahaboneye ibyago bikomeye kubona abo bantu bose bapfuye tubareba bakajya bashaka no kudutwara n'abana hari umugore umwe wari warigeze kabutindi witwaga Mukamurera ashakaga ngo kuntwara ngo njyaniwe ngo bazamumbazi bazamumbaza ngo ariko ngo babanze ngo banyicire ngo abana kuko ubwo ngubwo hagati aho bari baje bavuga ngo ngewe ngo ndi umutukazi nari nababeshye ngo irangamuntu yanjye ngo yatakaye aho kwa Muzehe ubwo rero yashakaga ngo kuntwara nuko ariko ntiyantwaye byarangiye ngarutse hahandi bari bampishe uwo munsi rero uwo munsi wo kuri 2022 umva ijuru ryafashe hasi ntabwo warebaga ngo ubone habona wabonaga ari ibintu by'ibihu gusa hasaga nabi pe ubwo muri iyo centre niho bamariye abantu bose hariya kunganza gihendo nahoze mbivuga babarasaga noneho bazanye abasirikare kubera abantu bari hirya kunganza gihendo ureba irunga babarasaga bari hariya hejuru babarasiraho ngaho hano ku mashuri ubwo yari imiborogo abana baharaye abagabo abagore baharaye dore ko bari bababwiye ngo baze ngo ku mashuri ngo bariho babarindira kuri aya mashuri rero hari abantu benshi cyane bari bahuje uyu murenge uyu hano ubu hano ubundi hari umurenge wa Musange hano hari umurenge wa Mpare bari bahuriye hano haje abantu bahano hakurya ivumbi baje hano
abantu bimubumbano inyuma hariye bari baje hano ku buryo nabimubumbano ntera hamwe zimubumbano ngo zaratabaye ziza kubicira hano aha harakoraniwe cyane harakoraniwe barongera nanone ahandi hantu biciye abantu by'indenga kamere ku yandi mashuri ari inyuma hariya uciye hariya kuri dansingi ku mashuri ahari areba ingoma naho haguye abantu benshi cyane bo muri kira gice bari bamanukiyeyo hari n'abaturukaga ingoma bakambuka nta waruzi yo yerekera umva barabishe urumva bari batangiye kuri 21 bahereye kuri nyirakuru w'umugabo wanjye n'abandi kuri 22 noneho bibarurangiza nyuma rero bakomeza rero bica babandi wari wabunza ahangaha bagahura nawe bakamwica aho bazi ko abantu bahishe bakajyayo umva nta kubabarira ino rero nahanini twishwe urebye nabo bayobozi bose abo baburugumestre uwo mudepite ari abantu bakomeye ku buryo byagezeho bazana n'abasirikare urabona kangoma yari hari urabona hari ya kureso urabona hari aho bitaga kuri gendarmerie ubwo bose baratabaye ino baza kwica aha mukadahokwa ku ruganda rw'amazi umva habereye ibintu ho babataga mu byuzi mubyuzi bakabatema batamo bagatema batamo mba akagaceka karakubaniwe cyane ubwo uko kwezi kwa kane kose baricaga bigeze mu kwa gatanu noneho baje rero gutumira abakonseye umukonseye wa hano umukonseye w'impare barabatumira ihuye ngo bajye kuzana abantu babo bari barahungiye kuko abantu bino hari abari bahungiye kwa muganga abenshi abo rero bahungiye kwa muganga bakagenda bakarorongatana barabaye no kuri yari barahava barabaye kuri prefecture noneho baje kwajonjura rero babajyana ihuye kuri commune yabo yahuye nanone baravuga ngo abakonseye bajye kuzana abantu babo barabazanye hari hasigaye bandese hari hasigayemo abana b'abakobwa n'abagore bake barimo n'umwarimu kazi wigishaga hano bitwaga makuru atamukaremera yatuye hakurya ha barabagarura babafungira mu kazu kari hariya mu kabuga baraharara noneho baravuga ngo ngushaka umukozi mu bana b'abakobwa ngo aze ngo abatware ngo azatware umukozi ariko ubwo kwari ukugira ngo aba batwaye bagende bajye kubicira iwabo ubwo baraharaye bukeye baraje bose barabica hari abana cyakora bake barokotsemo nka babiri bari barimo muramukazi wanjye bitwa Elizabeth yarokokiye yavuye muri ako kazu adapfuye ariko abandi bwarakeye barabica nuko aho rero kwa data bukwe aho ngaho niho hari mu isantere iyo mirambo yose yaraho ku muhanda baragiye rero baroha muri wese yari ari baracukuye hano ku irembo kuko bari abantu bagira abantu benshi bari bafite imashini zitya hagenda abantu barapimaga inzoga bahakoraga imirimo ituma abantu bahaza benshi bari bafite rero wese ku irembo ubwo iyo wese baravuze ngo ni icyobo ngo bari baracukuye cyo kuzashyiramo abahutu ubwo rero babandi bose bo mu isantere hariya niho babashyize muri icyo cyobo twaje rero kubakuramo muri 95 aribwo twabashyinguraga hano mbere y'uko dukora uru rwibutso nuko ubwo muri uku kwezi kwa gatanu bari bararangije urebye nta muntu wari wasigaye ariko jye nkaba ndaho ngaho ariko bivugwa ngo n'uwasigaye uretse kuzajya uba mu gikari ukajya ukukama se cyakoruka ukajya woza ibintu ukajya uteka udashobora gusohoka ngo ugere ahagaragara ku buryo mu by'ukuri wumvaga nawe kubaho hacyo bikumariye ubwo rero narahabaye ku kwa gatanu ubwo nasimbutse ariko ntabwo ubwo abana ntitwari turi kumwe uretse umwana mutoya nari mfite ku ibere yari yaravutse muri 93 niwe wenyine nari mfite ariko abakuru babiri hari umukobwa mukuru n'umuhungu uyu nguyu niwe wamukurikiraga ubwo bari barajyanywe na wa mukobwa wabareraga mba abantu bose ntabwo bari babi wa mukobwa wabareraga arambwira ati ko bagiye kunyicira abana ndabyenza ati nabyumvise ngo abantu abatutsi basigaye n'abana bawe
ati none mpabana mbajyane ese umwana we urabajyana he ati ndabajyane wacu ati iwacu cyahinda ariko simizeye ati ndabajyana muri shiri kwa murama wanjye koko niko yabigenje yarabanje atwara umukobwa agerayo ngo asaba ubuhungiro bw'umuhungu aragaruka no muhungu aramutwara abana naje kubabona muri 94 mu kwezi kwa 11 hari hashize amezi menshi nari nzi uko batakireho uwo mwana aragenda abajyana aho ngaho baraharukokera nange ndokokera ino bwo gusa ntabwo byarangiye ndino byageze ndumva ari kuri 25 z'ukwezi kwa gatandatu abantu bino rero bikoze bose bagiye kuri stade ngo bagiye kwerekana ngo uko bakoze barongera abambara bya birere baratwara ya mashoka baratwara ibintu byose bakoresheje amacumu ngo bagiye kwerekana sinzi umuzungu ngo wari waje hariya kuri stade ngo bari bagereye kumwereka uko bakoze nuko kuri iyo tariki ndabyibuka hari ndumva hari kuri 25 niba ntibeshye neza nibwo navuye hano mpava bantwaye kuko muramukazi wanjye yaratuye kwitaba ngo bararebaga baje kumenya ko ntapfuye nkiri hano basanga hano sinzaharukokera noneho barantwara baza kuntwara ubwo naragiye twajyanye rero nabo bantu ariko kubareba uko basaga uko bari bambaye animation bagendaga bavuga bya power n'ibiki umva birongera binsubiza noneho mukanga n'ubundi ntari navamo ariko iby'Imana mbona ngeza aho ngaho kwitaba ndumva twarahamaze ibyumweru bibiri batangira kuvuga rero bati inkotanyi ziraje bati zisavi bati inkotanyi zigize zisavi noneho aho ngaho kwa murama wanjye bari barahisha abantu twarimo turi abantu 18 noneho bati rero nitubasiga hano izi ntera hamwe mubona ziri ku rugo zirabica turabigenza gute tuteze muratwerekeza hehe muramukazi wanjye ati muraducana hehe umugabo we ati ndabajyana ati ahubwo tugende ngo bari yarafite imodoka aradupakiye hari na musanzire we wari umusirikare nawe afite indi modoka ba baradupakiye batujyana hehe batujyana ahantu muri Turquoise icyangugu batujyanyeyo twaraye mu gisakura bajya kuduteretera aho ngaho bukeye rero imodoka z'abafaransa ziraza zirahadufata santera hamwe twahararage turiho tubabwira ngo duhunze inkotanyi babona turagiye bakaraga imipanga bati bivye twararanye inkotanyi tutabizi abafaransa baradutwara batujyana muri Turquoise abandi rero nabo barikomereza baragenda muri Zaire nuko tubayiriraho muri Turquoise ariko naho nta mahoro yarahari abafaransa baratubwiraga ngo umuntu uzibeshye akajya iruhande rw'inkambi bazamushimuta bamwice nuko gumamo hano ubundi se umuntu yasohokaga ajya heko nta naho twari tuzi turahabaye aho hantu muri iyo nkambi twahavuye mu kwezi kwa 8 itariki 6 niho twahavuye nako tuvamo turasohoka nta kuduherekeza abo bafaransa nta kugira gute cyo kuradusohokamo nyine kuko baratubwiraga bati butare yafashwe mu kihava ndumva twaragiye ku itariki 2 ebyi cyangwa ya mbere n'amatariki umuntu agenda yibagirwa nuko bati butare yarafashwe kirungu ibintu bimeze neza ubwo rero twarateze imodoka turaza turara hari ikizi cy'amaraba buracya tugera i Butare nuko tutangira rero tujya gufata amazu nuko ubuzima bukomeza gutyo dusanga i Butare hameze neza abasirikare barahari nta muntu wongera kwicwa ntaki n'ibiryo bakaduha nuko ubuzima rero bukomeza gutyo hari ahantu bavuze cyangwa reka dukorere zime rusange uyu musozi wa Mpare naha turi ku rwibutso mbere na mbere hano ku rwibutso ucishirije hashyinguye nk'imibiri y'abatutsi irenga nka nk'ingahe muri uru rwibutso hari imibiri igera ku 111 na 834 hanyuma ugereranyije abashyinguye hano ni nk'abatutsi bakuye kuri uyu musozi gusa ubwo ubukana bw'iyi misozi ndakureba hari kuri uyu musozi ndikureba uriya ni imisozi isa nk'irebana
ubukana kuri muri genocide hano byarimeze bite uko nababwiye haraho ari guhungira kuvuga uti hari namahoro bimeze bite nta buhungiro bwari hano nta buhungiro bwari buhari urumva hari ahakurya hari député banyangiriki hari kanyabashi burugumestre hirya hari burugumestre ruremesha aha hari umukonseye umva waruteye ubwoba bitaga buyenge aha mukadahokwa habaga abasirikare aha kurya hitumba ntiwari kuhajya hari gendarmerie hari ya hari eso ngo nabasirikare hari ya hari kangoma nokuvuga ngo abantu hano bagumye mu hagati bakubiwe hano nabaje rero baturutse hariya muri Nyaruguru bazino baguye ahangaha nokuvuga ngo kuri aya mashuri no muri centre haguye abantu baturutse nahandi ntabwo ari abino gusa ariko aravuze mukadahuka kadahuka kari gafite hari igiko cya gisirikare hari iki ubundi hari uruganda rw'amazi rwatunganyaga amazi noneho rero bari bohereje abasirikare ngo abatutsi ngo batazahumanya ngo amazi ngo hanyuma ngo akabica abasirikare baje kuharindira katwumve hano yigeze kuvuga muri 19 inkotanyi ziteye uvuga indirimbo babahimbesheje byase binyibutsa indirimbo yindi ngane yanashimiye imana utuye Matyazo warokokeye Karama indirimbo ya Rugamba Spiriani bo bahinduye bashyiramo amagambo yandi yo kuvuga ngo abatutsi bazabatema ntabwo nyibuka marerezemo waturimbireho gato yakuye ndirimbo akanimfu yo muri 90 yo guhambarwa igema eh baravugaga ngo ngabo zo Rwanda mukomere insinshuro nibindi nkibyo hari ndikugenda mfata mu ncamake kugira ngo twumve nk'ubuhamya tugire noneho mu gusatira ubuzima turi mu uyu munsi gushimira mpereye ku mukozi wawe yari umuhutu kazi hari n'abandi bahutu bagize neza tubashimire n'imparamazinuzi uhereye kuri uwo mukozi wawe gushima n'indangagaciro y'umuntu nyamuntu cyane iyo njya kumubona numvaga yari kuba n'umwe mu bana banjye ariko ntabwo nagize amahirwe yo kujya kumubona narashakishije ahantu hose ndamubura yitwaga nde yitwaga Beata Nyirangenda Imana yavukaga icyahinda naramushakishije cyane barambwira ngo yaje gushaka umugabo bashobora kuba barajyanye ndashima cyane uwo mwana w'umukobwa cy'umukobwa wo mu giturage ukora imirimo yo mu rugo ariko ubutwari yagize iyo abandi bantu baza kubugira haba hararukutsa benshi urumva yandokoreye abana babiri umuhungu n'umukobwa tekereza kuba umwana yaravuye ino akemera agafata urw'amaguru agaca za nyakizu akagenda akagera muri nshiri aho ari hose Imana izamuha umugisha kandi niba yaranitabye Imana izamwakire narindi ho mvuga ko yakoze ubutwari kuza kabiri kose akemera akagenda banamufatiye ngo nahariya mukabande bamubaza ngo wari waragiye hehe ko twakubonye unyura hano ukabugarutse kandi ko wajyanye umwana ukaba mutazanye ariko ibyo byose birenga haragaruka araza arongera atwara n'uyu nguyu ubwo rero yagize ubutwari bukomeye n'uwo gushima ndashima cyane uwo mugabo wari inshuti yacu twari dufite inshuti nyinshi urumva n'izo ngizo zanze kutwambutsa i Burundi kandi twari twaranabagabiye ariko uwo mugabo Pascali Gatabazi wa hano kandi dufite inshuti nyinshi ariko uwo nguwo yarampisha arambwira ati ese wowe kufite ubwoba ngo ufite abana muri benshi ati wowe ngwino nari nzi ko yenda nzaharara rimwe hanyuma ngakomeza ariko yarambwiye ngo guma ahangaha uko bizaba kose guma ahangaha narahagumye kugeza mpavuye icyo gihe cyo kuri 25 z'ukwezi kwa gatandatu na amezi menshi kuba yari ihanganye cyane ko n'abaturanyi na bene wabo bamubwiraga ati ariko uri ufite ni ibiki uri uri mu biki ukabona baramuca intege hari namuramuwe wari interahamwe cyane
wigeze kuza kuntwara arambira ngo aranjyana ambi wacu ndamubwira nti buretse nubundi zagenda bariho barantegura kandi wacu ntacyo nasangaga sinashaka no kuhajya nuko ubwo rero muramu we yarabimenye ko yayateye mu rugo kuza kuntwara cyo giye bararwanye bararwanye barwaniye mu kabari kari hano kabene wabo baraharwanira ngo ati ntuzongere kunterera urugo nukuri yaritanze bikomeye yaritanze cyane ko yanampumurizaga yarambira gatari ku bundi atereka batutsi barapfuye nibyo tari ko no bantu bazapfa niko yambiraga ati hari umuntu mwabonye umuntu wica umuntu ntacya mutwara ntacyo bapfuye ati nibi imana ibaho mbona mumusenga ati imana atabaho tunabizabereka yarabivuze ibyo bintu ubwo mpongera ngashima n'uwo muntu aho kwa muramu wacu yego nubwo ari muramu wacu ariko ntabwo baramu benshi babibashije guhisha abantu urumva yarahisha abatutsi 18 twese yaratujyanye tugeza muri Turquoise uwo muramu wacu yitwaga Munyankindi Prosper yarakoze bikomeye gutunga abantu 18 kandi impande z'igipangu cye dore interahamwe zabaga zimeze gutya mu mujyi ariko aremera araduhisha aranatujyana aravuga ati sinizeye mbasi zano bashobora kubica aratujyana tugeza muri Turquoise nawe ndamushima cyane reka dukore incamake y'ubukana bwa Jenoside aho wabonye za bariyeri bariyeri yari mbi yarahangaha mu isantere ubwo niho nageze muri iyi santere hano uzikwiye santere yarimo bariyeri enye hari bariyeri turuka ibutare hari yajyagaho mukadahokwa hari yazamukaga hari hakurya impare hari niyazaga hano enye zose mu gasantere hariye nta muntu rero warengaga iyo bariyeri nta waba uturutse mu mpande zose uko arenye nta muntu waharengaga hari n'umuntu bahiciye kuri iyo bariyeri mugabo yarahunze yarabanje guhungira ngo ahantu mu mayaga hanyuma arongera ararongota natazi yo yerekeza agaruka ino ho yishwe n'umwana bamuhaye umwana bari bamaze ngo kunanirwa guhaga kwica bamuhaye umwana w'agasore gatoya niko ngo kamwishe hanyuma ahandi hantu ushobora kuba harakusanyijwe nk'abatutsi cyangwa baroshywe wenda nk'umugezi wavuze wenda se nk'ishuri ikibuga hicaye abatutsi avuga uti aha hantu twakuye imibiri hanaha concentration iki kibuga cy'iri shuri murabona aya mashuri y'amategura mu kibuga cyayo haguye abantu urabona nyine bari batutse muri iyi misozi yose haguye abantu benshi ku buryo hari na siterine inyuma hariya twaje gukuramo ibiri utuntu utwana dutoye niho badutsindagiraga muri iyo siterine imibiri y'abo bana twayikuyemo ubona ari ibintu bibabaje cyane naha rero mu isantere muri icyo cyobo cyo kwa data bukwe twakuyemo abantu benshi utaretse rero n'abandi bari mu mingoti haraho bari baracukuye barimo n'umugabo wanjye bari baracukuye munsi y'umuhanda w'urwobo runini babashyiramo hano mu gakorosi ahandi hantu ni hirya ku nganza gihendo twahakuye abantu umva sinzi umubare kuko hari n'abashyinguye mu rwibutso rw'urukira twari tukiri Huye komine Huye hari komine Huye na Ngoma ngo twari tukiri Huye abantu rero twashyinguye mbere bashyingwa aho ngaho rukira hariya muri ariya mabuye noneho mu kubakuramo ntabwo wavanguraga imibiri n'amabuye kubera ko hari n'ubundi mu rutare mba byari bibi ngo yitwa nguki aho hantu ngo hitwa nguki aho hantu hitwa Inyabubare ni hirya hariya ku nganza ku kigega nganza gihendo hari ikigega bya bindi bahunikaga mu imyaka urumva hari ibigega bibiri hari ikindi iki cy'amazi noneho ikindi cy'imyaka kiri hasi barasaga rero bari hariya hejuru barasa hasi aho twahakuye abantu benshi cyane naha rero mukadahokwa bo nta n'imibiri twahakuye kuko barajugunyaga mu ntunze barajugunyaga mu bidimbizi hariya by'amazi ariko naho haguye abantu dusoza wemerewe ute wongeye kubona u Rwanda rwongera kuba rwiza ubu ngubu
ubarirwa mu ndushyi cyangwa ubarirwa mu bajyana n'icyerekezo cy'igihugu wagerageje kwiyubaka. Navuye kure, navuye kure aho umuntu ava ku biro. Ndumva nari naragize ibiro niba ari mirongo, nigeze no kugira ibiro 39 kandi ndi umuntu mukuru kandi ndi muzima ngenda ntarwaye. Ariko buke buke ngenda mbaho. Cyane ikintu cyankomeje espoir nari mfite ni abana, kuko jyewe narokoye abana, abo bana banjye batatu bose bariho. Icyo rero cyarankomeje nyuma yo kubura ababyeyi bose, nkabura abavandimwe, nkabura umugabo nabo bavindimwe n'ababyeyi be. Urumva ntaho nari nsigaye, ariko abana banjye barankomeje umutima, barankomeje umutima, ndabarera mbona barakuze, mbona nta bwake barwaye, nanjye bituma mbaho. Kandi nagize n'umuryango umba hafi, umuryango witwa Avega Agahozo, batubereye Agahozo koko, baraduhoza batuba hafi. Ku buryo rero ubu nanjye ndi mu bantu nanjye bafasha abandi cyane, nabafasha mu gusana umutima, kuko nzi umutima ushengutse ukumera, nzi umutima ushengutse ukumera, nzi n'umutima umaze gusubirana ukumera, ku buryo nanjye nafasha abandi. Turagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Baba uzi kwa mashuri na yarangije, ndetse ubu n'akazi nako ndagafite, ndetse n'umukazana wa saziro ariko nibyankundiye ese ubundi papa wanteganyirizaga iki ese cyara amashuri cyangwa hari nibi se waruziko narongoye yeah.
muzaa.